Nongeye kubasuhuza nanone ni Dr. Aristarike Muganga. Nkuko mumenyereye rero garutse kubagezaho ibiganiro bijyanye n'ukwezi k'umugore. Uyu munsi turavuga ku bijyanye na ovulation. Ovulation ni iki? Ovulation iba ryari? Ni gute wamenya ko uri muri ovulation? Nongere nkwibutse mbere yuko dukomeza banza ukore subscribe kugira ngo ibiganiro byanjye byose ujye ubibona uko bisohotse. Ovulation ni iki? Ovulation ni igihe igi cyangwa se intanga ngore yawe imaze gukura hanyuma igasohoka mu gasabo k'intanga. Ubwo ni ukuvuga ngo icyo gihe nibwo ibishobora guhura n'intanga ngabo ugasama. Kuki dukeneye kumenya igihe cya ovulation? Impamvu ni uko mu gihe cya ovulation nibwo umuntu abashobora gusama. Ni ukuvuga ngo tubikeneye kubera impamvu ebyiri. Hari umuntu ushaka gusama wabuze urubyaro, akeneye kumenya niba koko ajya muri ovulation cyangwa se ovulation ye iba ryari kugira ngo icyo gihe azaba ari bwo akora imibonano asame. Nanone umuntu utifuza gusama akeneye kumenya igihe cye cya ovulation kugira ngo imibonano azayikore mu gihe kitari igihe cya ovulation, amenye igihe cye cy'uburumbuke, amenye icyo yakwita iminsi mibi. Ovulation rero ubundi imara umunsi umwe, icyo gihe nyine igi ryasohotse. Ariko icyo twita igihe cy'uburumbuke cyo kimara iminsi hagati y'irindwi n'icumi. Kubera iki? Kuko mbere y'uko ovulation iba, iminsi yegereye ovulation ni igihe cy'uburumbuke, nacyo ni igihe umuntu ashobora gukora imibonano agasama. Ni ukuvuga iminsi itanu mbere y'uko ovulation iba, umuntu akoze imibonano mpuzabitsina, intanga ngabo zishobora gutegereza, hanyuma ovulation yazagera igi ryasohoka rigasanga za ntanga ngabo zigihari agasama. N'iminsi itatu nyuma yaho nabwo nuko, umuntu ashobora gukora imibonano agasanga ya ntanga yasohotse muri ovulation yarategerejeho gatoya. Ubwo rero umuntu aramutse amenye neza igihe ovulation ye ibera, abashobora cyane rwose kwirinda gusama. Abantu imibiri yabo iratandukanye. Igihe cyawe cya ovulation n'igihe cy'uriya n'igihe cy'uriya biratandukanye. Bisaba kwimenya, ukamenya umubiri wawe, ukamenya ngo ngiye ovulation yanjye izaba ryari. Niyo mpamvu rero ngiye kuguha ibimenyetso bitandatu byakwereka ko uri muri ovulation ubyipimiye wowe ubwawe. Ubusanzwe ovulation iba ku munsi wa 14 mbere y'uko usubira mu mihango. Habura iminsi 14 ngo usubire mu mihango. Iyo ufite ukwezi kuringaniye, iyo ufite ukwezi kw'iminsi 28, ubwo ni ukuvuga ngo ovulation iba hagati na hagati mu kwezi. Ariko iyo ufite ukwezi kugufi, ovulation iza mbere nyine, habura ibyumweru bibiri ngo usubire mu mihango. Nanone kubera ko abantu batandukanye, hari abashobora kugira ovulation habura iyo minsi 14 koko, hari abashobora kugira ovulation habura iminsi 13, 12, 15, bigende bitandukana ku muntu ku wundi, akaba ari nayo mpamvu umuntu ashobora gukoresha neza formule ariko n'ubundi agasama. Kubera iki? Ovulation yabaye mbere y'igihe yabikekaga cyangwa se ovulation yabaye nyuma, ariko uramutse uzi ibimenyetso bya ovulation, icyo gihe wabimenya ukamenya ko ovulation yawe yabaye. Dore rero ibimenyetso bitandatu byatuma umenya ko uri muri ovulation. Ikimenyetso cya mbere ni ururenda rwo mu gitsina. Mu gihe cya ovulation, imisemburo yo mu mubiri wawe ituma ururenda rwawe rukweduka cyane kurusha uko ruba rumeze iyo ukiva mu mihango. Ruba rusa n'umweru w'amazi ku buryo ruba rumeze nk'umweru w'igi ribisi kumwe rurenduka. None se barupima gute? Kugira ngo wipime ururenda rwo mu gitsina cyawe, ubanza gukaraba intoki neza, ukinjiza urutoki rumwe mu gitsina cyawe witonze, ukageza kure hashoboka ariko utibabaza. Hanyuma warukuramo ugasa n'unyereza igikumwe kuri urwo rutoki, wumva uko ururenda runyerera. Maze ugatandukanya intoki kugira ngo urebe uburyo urwo rurenda rukweduka. Iyo rudacikagurika, rworoshye kandi rukweduka, uba wageze mu gihe cy'uburumbuke, aho uramutse ukoze imibonano wasama. Naho iyo rufatiriye kandi rucikagurika, uba utaragera mu gihe cy'uburumbuke cyangwa se wenda warakirenze uri hafi gusubira mu mihango. Ikimenyetso cya kabiri ni ukubabara uruhande rumwe mu kiziba cy'inda. Abakobwa benshi bagira igihe hagati mu kwezi, ni ukuvuga waravuye mu mihango ariko utaragera igihe cyo kuyisubiramo, habura hafi ibyumweru bibiri ngo uyisubiremo. Icyo gihe cyagera ukababara mu nda yo hasi mu gice kimwe, wenda si iburyo cyangwa ibumoso. Ubabara ububabare budakabije kandi bumara amasaha make cyangwa wenda umunsi umwe gusa. Nuzajya wumva ubwo bubabare, uzajya uhita umenya ko ari igisebe cyo mu murenda ntanga wawe cyangwa ovaire, aho intanga ngore yasohotse uwo munsi.
aho iyo ntanga iba yavuye niho haba hakurya. Ni ukuvuga ko uburi muri ovulation akenshi bizira rimwe na kwa gukweduka k'ururenda rwo mu gitsina twabonye. Ikimenyetso cya gatatu ni ugutoneka remoko z'amabere. Abakobwa benshi nanone iyo bageze mu gihe cya ovulation hagati mu kwezi mu gihe cy'uburumbuke batangira kuba bari remoko z'amabere. Bitangiye ahagana ku munsi wa ovulation ariko akenshi amabere ashobora gukomeza gutonekara mu byumweru bikurikiyeho kugeza igihe uzasubirira mu mihango. Ikimenyetso cya kane ni ukwiyongera k'ubushake bw'imibonano. Abakobwa cyangwa abagore benshi iyo bakiva mu mihango, ubushake bw'imibonano buba bwagabanutse bigaragara. Uko iminsi igenda ihita, genda usubirana ubushake n'ububobere busanzwe, hanyuma rero ubushakashatsi bwagaragaje ko guhera mu gihe cya ovulation na nyuma yaho gato ari bwo umugore aba afite ubushake ku kigero cyo hejuru ugereranyije n'ubushake asanzwe agira. Ni ukwitonda rero kubera ko cya gihe hagati mu kwezi uba wumva ushaka gukora imibonano cyane, cyangwa cya gihe kigera imibonano wayikora ikakuryohera kurushaho, aho akenshi niho aba ari mu gihe cy'uburumbuke, amahirwe yo gusama aba ari menshi cyane. Kugira ngo umenye niba koko wageze muri ovulation, uzahita usuzuma bya bimenyetso bindi nk'ururenda rwo mu gitsina cyawe, urebe imoko z'amabere, kubabara mu nda yo hasi uruhande rumwe na bya bimenyetso bindi twabonye. Ibi bimenyetso bine bya mbere ndumva nta kindi bisaba buri mukobwa cyangwa umugore wese yamenya kubyisuzumira. Ibimenyetso bibiri bisigaye byo cyakoze bizagusaba amafaranga kandi bisaba kubyitaho, ariko niba koko uhangayikishijwe no kumenya neza igihe cya ovulation yawe, rwose kubikora biroroshye. Ubu tugeze ku kimenyetso cya gatanu, gupima ubushyuhe bw'umubiri. Ubushyuhe bw'umubiri cyangwa se temperature babupima bakoresheje thermometer. Kubera ko ubushyuhe bw'umubiri buhindagurika kenshi, cyane cyane iyo umuntu akoze imirimo iyo ari yo yose, bisaba gupima ubushyuhe bw'imbere mu mubiri. Aha abenshi bashyira thermometer mu kanwa, ka gatwe kayo gasanzwe kajya mu kwaha niko bashyira mu kanwa aho kugashyira mu kwaha, hanyuma ugategereza nyine gasona ikakwereka imibare. Aho niho uba wizeye kubona ibipimo bya nyabyo, hanyuma kandi ukipima mu gitondo ukangutse utarabyuka ngo ugire ikindi kintu na kimwe ukora. Termometre uyiraza ku musego, wakanguka mu gitondo ugahita uyifata ukayishyira mu kanwa ukipima, ukandika ibipimo ubonye ahantu ku rupapuro, ubundi ukigira muri gahunda zawe. Ibi ukabikora buri munsi, ukwezi kose wandika buri munsi. Ubusanzwe temperature uzajya ubona mbere ya ovulation iba ari hagati ya dogere 36 n'igice kimwe na 36 n'ibice bine. Iyo igihe cya ovulation kigeze hahita hazamukaho byibura hafi ibice bitanu byiyongeraho, ni ukuvuga ubushyuhe bwawe bukajya hagati ya 36 noneho n'ibice bitanu kugeza kuri 37. Iyo ubonye ubushyuhe bwawe bwazamutseho ako kantu, umenya ko ovulation yageze. Tukwibutse ko ubushyuhe igihe cya ovulation kirenze buguma buri hejuru mu minsi yose isigaye kuzageza usubiye mu mihango. Ikimenyetso cya gatandatu ni teste za ovulation. Hari teste zipima imisemburo yo mu mubiri yitwa luteinizing hormone cyangwa se LH. Izi teste nazo mu Rwanda zirahaboneka mu mafarumasi, hari aho ziri. Izo nzi nizo mu bwoko bita primatime. Teste igura 5,000 ikaba ari agakiti kaba karimo uduteste dutanu. Aha bisaba ko ubusanzwe warabaza amatariki yawe, ariko usigaje kumenya umunsi nyawo wa ovulation. Umunsi wa ovulation ugereranyije ni ugufata iminsi igize ukwezi kwawe ugakuramo 14. Iyo habura iminsi itatu ngo wa munsi ugere, utangira kujya upfundura agateste kamwe ku munsi mu gitondo kibyuka, ukagapimisha inkari nka kumwe bapima inda, kumwe bakoresha teste de grossesse. Wabona ari negatif ukamenya ko ovulation itaragera, ukongera umunsi ukurikiyeho gutyo gutyo. Iyo kabaye positif umenya ko ovulation yawe izaba ku munsi ukurikiyeho, ni ukuvuga mu masaha 24 agiye kuza. Ubwo ni ukuvuga ngo niba ushaka umwana gerageza gukora imibonano muri icyo gihe, kuko uba uzi neza ko intangangore yawe yasohotse. Urangije twa duteste twose uko ari dutanu nta na kamwe kabaye positif, kandi waradukoze muri cya gihe wakekaga ko ari mu gihe cy'uburumbuke, ubwo waba ufite ikibazo cy'uko wenda ushobora kuba nta ovulation ugira, nabyo bibaho, ukeneye kujya kwa muganga, muganga akagukorera ibizami by'imisemburo akareba ikibazo ufite. Ngibyo rero ibimenyetso bitandatu byakwereka kuri muri ovulation. Ndashishikariza abakobwa bose kubisuzuma bakamenya igihe ovulation ibera, kugira ngo turusheho kwirinda zitateganyijwe binyuze ku buryo bwiza bwo kwisobanukirwa no kwimenya. Ibuka rero gukora subscribe ujye ubona ibiganiro byanjye igihe cyose bisohotse. Mbibutse ko yari Dr. Aristarike Muganga, murakoze cyane.